ariko se wa makuru waduhaye nibura na makuru ushobora kudefanda. Ya wibuka ki yuduhamagaye kontakte zawe ziba zisigaye hano ariko na hatari hano burya zaboneka mujye mwibuka ki izi telefone biroroshye cyane kubwira ko message wohereje kuri WhatsApp ntabwo nakubwira ngo mu gihe kingana gute kuko yunyoherereje message ukimara kuyityping ukayirekura mita nyibona ariko jyu banze ubuga ko iyo message ibuvuye kuzenguruka muri America kwa nyiri WhatsApp kwa nyiri WhatsApp sinzi n'ibyo bintu mu byibuka ibivuye muri Meta karaka message unyoherereje kaba kavuye kuzenguruka muri Meta muri America kwa ba Zuckerberg ariko no guhama inite burya bigira mu ruhare no mpamagara kuri telefone jyubanza wibuke ko ijwi kugira ngo ringereho riba rivuye muri mu makoru center z'ibigo biri hano mu Rwanda rero kuvuga ngo nimero yawe ndayisigarana ibyo no kugukerereza ariko hari abandi bo bashobora kubibona mu buryo bworoshye gitanga amakuru ari verified murakoze cyane ino sabarume rimwe kabiri gatatu ryo zina rye yavuze ati morning guys at welcome kabisa mukomeze muduhe amakuru neza thank you anyimo yitwa sabato yavuze ati mwaramutse atari ko nka Kongo ibyiba ibyibikora irabizi ibihese ati nukwikurira essence n'umuriro ntabwo Kongo iri yonyine ntabwo Kongo ibintu iri gukora abantu mujye mubyumva mu buryo bwagutse Kongo mubanze muyirebe mu myaka 30 ishize ni Kongo muri 1992 gutyo 1992 ni Kongo ubuyobozi bwariho bwakoze ibishoboka byose kugira ngo impunzi z'abanyarwanda zari hanze zigumeyo sibyo yego zigume aho hanze ni Kongo byagezaho inohereza abasirikare ingabo mu Rwanda baza gufasha ubwo bitaga umuhungu wabo kuko Habyarimana yitaga Kabila Pere nubwo kurundura n'igihe yamwitaga Grand Frere ariko yamwitaga Pere nyuma muri 1994 mu kwa karindwi ni Kongo nako mu kwa karindwi ni kera ngira ngo hafi hamwe mu kwa gatanu ni Kongo yatanze inzira mujye mwumva amagambo ya president Tshisekedi n'ejo ndari mu bibiri yarabivuze yaravuze cya kiganiro yatanze yari ari mu bitaro yego yaravuze ngo erega kuko hari ikosa natwe twemera ryakozwe ariko ubwo aravuga bamubanjirije karebo bayakoze kwakira ingabo za kwakira impunzi z'abanyarwanda harimo n'izitwaye intwaro kandi zisize zikoze genocide. Sibyo? Murachi Tshisekedi nubwo akora biriya ariko arabizi ko genocide yakorewe abatutsi wayigizemo uruhare n'umugogoro ku gihugu cyo ari cyo cyose kiba kimubitse. Uwo muntu ni igisasu n'umugogoro ku gihugu kiba kimubitse. Arabizi. Ati ryo kosa ryarabaye. Ati nani yo mpamvu natwe twagira iyo bonne volonté yo kuvuga ngo tubatange ubwo yari ari kuvuga muri iriya route ya Rwanda yo kuvuga ngo barebe ko basesa umutwe wa FDLR azana kugera ku rwego avuga ngo twahatiwe konge ko kandi gikoresha ariko nta muntu ugishaka kukumva twahatiwe twategetswe twabwiwe na baba bitera nuvuga ariko nawe maganize expression twahatiwe twategetse twabwirijwe kwakira impunzi z'abanyarwanda bahatiwe nandi icyo kibazo numara kukisubiza nibwo uriya muntu utwari dutangiye dusubiza nibwo arababonye igisubizo Didier reka nado hano mafoto hari umugabo witwa yitwa Jean-Pierre Lacroix. Sebya? Yego. Ushinzwe ibikorwa byo kugarura amahoro muri Rone. Ati umunyamabanga wa Rone wungirije ushinzwe amahoro. Operation. No kuvuga ni secrétaire général adjoint wa Antonio Guterres. Yego. Ahubwo akagenda agira inshingano.
ari mu ruzinduko rw'iminsi 5 muri Kongo. Ndebere iyo foto ari kumwe na Tshisekedi cyangwa ministre w'ububanyi n'amahanga. Ari mu ruzinduko rw'iminsi 5 muri Kongo. Kuva ku itariki 15. Ku 14 rya byagenze gute bari Rwanda. Ku 14 byaranze. Byaranze. Wabonye nta nicyo twamenye mu byavuyeyo. Ariko buriya tuba turi kukimenya. Dutangiye kujya tugomba kumenya ko inkoni ishyushye iri gutogota. Igihe wabonye itogota menya ko ishyushye. Ntabwo ari ngombwa kumenya ko inkoni ishyushye iri gutogota. Burya burya ibaye kaba kabaye inkono yashyushye. Rero ugutogota kwabo kuri kugaragarira hehe? Ndebere yari kumwe na Perezida Tshisekedi mu mafoto yandi yavuba ari current yo kwitariki 14. Yego. Kuri za Okapi. Okapi nayo ni radio yabo ya Monusco. So uyu rero iyo yaje abaje kureba Monusco muri Congo. Monusco yagiye ho ryari? 1999 yitwaga Monique. Yego. Nibwo yaje muri Congo yitwa Monique. Nani yashinze iyo radio yitwa Okapi, buraya yagiraga n'ibiganiro byatambukaga mu Kinyarwanda. Kuri radio Okapi. No mu Rwanda ikumvikana. Nubundi rumvikana. Hari naza hari. Hari za Rusizi Nyamasheke radio Okapi barayikabuta mu buryo bworoshye. Hari n'ibiganiro biba kuri zira radio zindi zijya zikoresha Kinyarwanda mpuzamahanga. Zisa n'izigaruka kuri iryo zina ariko zibikoresha nk'ikiganiro. Yego. Buri ni na radio inakomeye cyane. Ifitemo ibikoresho bikomeye. Nigeze kuganira n'ura munyamakuru Ive Nkuyo mu Rugye, yakozemo internship ifite ibikoresho nyine. Ni ya Roni radio ya Roni yakoze internship muri radio ya Roni. Ni radio ya Roni. Nguri ya rero Monsieur Jean-Pierre Lacroix, umunyamabanga wungirije, nibyo umunyamabanga mukuru wungirije ushinzwe amahoro, deputy permanent representative. Uyu mugabo mu myaka 30 ishize yari umujyanama witwa nde? Yari umujyanama wa ministre w'intebe w'Ubufaransa. Ari nayo waje kubabwira ati rero urabona misiyo twari twaragiyemo y'Ubufaransa. Ubufaransa bwari bufite ingabo nyinshi mu Rwanda. Muri ya misiyo yitwaga bayitaga ngo iki? Misiyo y'Ubufaransa mu Rwanda. Minuari. Harya buriya bari baraje kugarura amahoro nabo? Bari burya bari baje kuyabungabunga. Kuyabungabunga. Bari baje kuyabungabunga. Biranga neza baratega baragenda basiga genocide iri kuba byanyabyo. Baburira indege baragenda. Uzajye wumva no mu buhamya mu gihe cyo kwibuka. Uzajya wumva abantu bakubwira bati buriye badusize hagati interahamwe zitugose. Uyu rero aragenda yegera wari minisitiri w'intebe witwaga Edouard Balladur. Yari minisitiri w'intebe wa François Mitterrand wari ku butegetsi. Arambwira ati rero urabona byanze, nyabura hariya biba byanze. Yego. Ati se dukora iki? Ati gisigaye reka turebe uko twevakiwa, uko twasohora abo bantu. Guverinoma yari iri gutsindwa. Ati se turabikora gute? Ati reka dushyireho zone turquoise. Zone turquoise icyo yari isobanuye ni ukuvuga ngo ahangaha ntabwo abarwanyi ba FPR bemerewe kuhagera. Hanyuma abafare bo bari barimo. Yego. Ni ukuvuga ngo bo bari bemerewe kuhakorera icyo bashaka ariko bariya batemerewe kuhagera. Ntabwo bari bemerewe kugeramo. Nubwo nyuma byaje kwanga FPR yinjiramo RPA. Ingabo zari RPA yinjiramo. Ariko yinjiyemo kubera iki? Nuko bababeshye ko ari zone iri securize, ariko abatutsi batangira kwicirwamo. RPA yinjiramo. Ariko zone yo bayikoze yo kuvuga ngo ntimwinjiremo. Yego. Zari ziri izo zone zari ziri muri za Kibuye, za Cyangugu, timwinjiremo. Yari inzira mu yandi magambo yo kugira ngo bya bindi byo twaturi kuvuga radio riri guverinoma ibikoresho ibitabo ibiceri amafaranga bitambuke bigereye amaho bibonaho bica. Bibonaho bica.
aho rero hitubihuza na rya mvugo muri Kongo bakunze gukoresha ngo twahatiwe. Twahatiwe. Kwakira. Twabwirijwe kwakira. So, barakira. Aho hantu rero yimaze kumva uhita wumva ko rimwe na rimwe. Ari ndige nigeze numva umukuru w'igihugu hano Perezida Kagame bigarukaho. Yabigarutseho rwose no nubu wampaye akanya gatoya cyane iyo mbwirwa ruhame nayikugarurira. Niba atari mu gihe yakiraga indahiro za Perezida wa Sena Karinda François Xavier. Yego. Haba hari muri cyagiye cy'umushyikirano. Ariko iryo jambo yararivuze aravuze ati ntangiye kubona ko FDL iri kubiparitse muri Kongo. Ntabwo ari uko akarere katumva ikibazo iduteza. Nta nubwo ari uko akarere kananiwe kuyihakura. Yego. Ahubwo it is there for a reason. Yavugaga mu Cyongereza. It is there for a reason. Ihari kubw'impamvu. Ndetse aranavuga ati hari n'abajya batekereza ko bashobora kuyikoresha nka second option y'iki political transition bakaba babacamo mu guhindura ubutegetsi bashobora kubakoresha mu guhindura ubutegetsi ibyo byose yubibonye rero uhita wumva ko wenda Kinshasa ishobora kuba umugaragu w'ikibi yarije twisanga turi abagaragu b'umugambi mubi tutateguye mutanagiye tutanungukamo rimwe na rimwe cyangwa se tukawungukamo ariko ibyo turi kubona ni inyungu zako kanya kuruta igihombo byatuzanira ukajya mu kagambane kudufaranga dukeya tw'indamu y'uwo mwanya ariko bishobora kugukubitisha inkuba igusohoza mu mwanya muto ibyo bibaho bagewe I suspect no ngewe iyo nteranyije ayo makuru yose haryo nyasangamo ikivuga ngo Kongo ntiyaba yarabaye umugaragu w'ikibi ariko atari yo master planner atari yo umucura bwenge w'uyu mugambi yego uyu mugabo uyu Jean Pierre Lacroix uribuka mu kwa kabiri barwa twasomeraga hano z'amapaje ane yego nziko twazasohotse iminsi ebyiri hari baro wayigeze isohoka iri adresse kuri Washington hari ni baro wayigeze isohoka iri adresse kuri Roni na Union Africaine zanditswe na Minafete zisinywe n'uwari ministre w'ubanye n'amahanga Dr. Vincent Biruta yego ziriya bari wazandika hari mwe yari kuvuga ngo ubufasha bugiye uruhande rumwe mugiye guha Sadeke kandi Sadeke iri kurwana mu ihuriro rimwe na byose bya bindi byose bishobora guteza ikibazo muri Kongo. Uyu mugabo yarari muri Kongo icyo gihe. Uyu Jean Pierre Lacroix. Icyo gihe yarari muri Kongo. Kiriya gihe yarari muri Kongo. Yari yaje. Ubu nabwo arahari ariko arakoresha ururimi rwa diplomate nta n'ikindi kintu shobora kumwumva mu kidasanzwe. Nzamurage ngo nkwereke. Byose mu murongo w'amakuru iwacu iwanyu mu ntara mu turere kugera mu mirenge.